Mamagongo. Iyi ni Radio Ijwi ry'Amerika. Ndabasuhuza kandi bahe ikaze mu makuru yacu ya mu gitondo ku Ijwi ry'Amerika muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Makuru yacu turahera mu karere k'ibiyaga bigari, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera isaa 12 ni kiganiro dusangira ijambo. Abanyamategeko bunganira umunyapolitiki utavuga rumwe na Leta y'u Rwanda Victoire Ingabire Umuhoza barasaba Perezida wa Repubulika kubungabunga umutekano we nyuma y'amagambo yavuzwe na Perezida Paul Kagame mu gihe cyo kwiyamamaza. Mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma yavuganye na Madame Victoire Ingabire Umuhoza atangira mubaza uko yakiriye icyo gikorwa. Nanjye nabisomye nsanga imvugo z'abanyamategeko n'imvugo z'abanyapolitiki ziratandukanye. Nibo barakora ku itegeko, bashingiye itegeko, baravugisha itegeko, kandi itegeko rivuga amagambo nyine ategeka, ntabwo rivuga amagambo asaba. Ntekereza ko bavuze nk'abanyamategeko nyine, ndumunyapolitiki njye siriyo mvugo nakoresha. Igicyo nizere icyo basaba bavuga bati twizere ko umutekano wa Ingabire uzagira, kandi ntabwo umutekano w'Abanyarwanda bose, abantu b'abayobozi inshingano za mbere bafite ni umutekano w'abaturage wabo bashinzwe kuyobora. Nanjye ndi murundi b'Abanyarwanda, ndabwo nizera ko uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu burinze umutekano w'abandi Banyarwanda ari nako ugomba no kurinda umutekano wanjye. Niyo mpamvu ngiye mba numva ntahangayitse rwose. Uwo bashinja kuguteza ibibazo niwe bagaruka bagasaba kukurindira umutekano no kuguha uburenganzira bwo gukora wishyira ukizana muri politiki. Kuba ari umuntu umwe ntabwo wumva biguteye ubwoba? Ubwoba mfite nta n'impamvu mbona yo kugira ubwoba. Ndi mu gihugu cyanjye, ndi mu gihugu, ibitekerezo byanjye mbitanga ku mugaragaro, ibitekerezo byubaka igihugu cyacu. Nzeza gusaba ari abayobozi, ari n'abanyarwanda bayoborwa muri rusange, twese ko tugomba gutanga ibitekerezo byubaka igihugu cyacu, bihuza abanyarwanda, bidufasha gukorera hamwe aho gukora ibidutandukanye. Njye icyo nifuza ni nacyo saba, ni nacyo mparanira. Ingingo ya 15 y'uru rwandiko ari nayo ya nyuma, barasaba ibintu bitatu: uburenganzira ku bikorwa bya politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kuguhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ufite muri rubanda, no kwizeza umutekano. Niki ubura cyane muri ibi? Icyo mbura cyane ni uburenganzira bwo gukora politiki. Ntekereza ko batabisaba Perezida Kagame nk'umuntu ku giti cye, ahubwo babisaba nk'uhagarariye itegeko nshinga, kuko itegeko nshinga niho ryo ritanga uburenganzira bw'umunyarwanda wese ushaka gukora politiki yayikora nta kintu kimubangamiye. Ndabona ntekereza ko batamusaba ku giti cye, ahubwo bamusaba nk'uhagarariye itegeko nshinga. Icya kabiri ni nawe muyobozi mukuru w'inzego zose z'umutekano, kandi izo nzego z'umutekano mu nshingano zabo bafite kurinda umutekano w'Abanyarwanda. Ntekereza ko ari impamvu bamusabye batamusaba ku giti cye, ahubwo bamusaba nk'uhagarariye nyine izo nzego z'umutekano. Kuri njye rero numva ari ibintu basabye bisanzwe biri mu itegeko nshinga. Madame Victoire Ingabire, Presidente w'ishyaka Dalfa Umurinzi ritaremerwa gukorera mu Rwanda, reka ngushimire cyane umwanya uhaye Radio Ijwi ry'Amerika. Mu Rwanda, ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyatangaje ko indwara y'ubushita bw'inkende yagaragaye ku bantu babiri. Umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo Dr. Edson Rwagasore yatangaje ko abo bantu babiri, umugabo n'umugore, bari bamaze iminsi bakorera ingendo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, aho iyo ndwara imaze iminsi ivugwa. Mu Burundi naho hagaragaye indwara y'ibihara by'inkende. Minisitiri w'ubuzima no kurwanya SIDA muganga Lidwin Baradahana yatangaje ko iyo ndwara yagaragaye nyuma y'ibipimo byakozwe ku bantu batatu. Inkuru irambuye Thierry Vendayishimiye. Inyishu z'ibipimo byemeje iyo ndwara mu Burundi byakorewe mu kigo INSP ku bufatanye bw'umugwi w'abaganga b'abahinga mu kigo kijejwe kurwanya indwara z'ibiza, hamwe n'abahinga mu gupima indwara z'imigera n'abo muri OMS igisata gikurikirana ibijanye n'indwara n'amagara y'abantu ku isi. Umushikiranganje Redwin Baradahana ashikiriza ko iyo ndwara ifata abantu n'ibikoko, kandi ko ifise ibimenyetso byihariye.
ubushuhe bw'umurengera, kumeneka umutwe, kubabara mu muhogo, gucika intege, amasumbi, kubabara mu mitsi n'uruherehere ku mubiri rumenekamo amazi. Iyo umuntu yasinzikajwe n'icyo kiza, ashobora kugira ingorane mu bihimba by'ihemero, mu maso, mu nda, mbere no mu bwonko. Avuga ko iyo ndwara yandukira cyane kandi ikica mu gihe umuntu atavuwe hakiri kare. Muri iryo tangazo yashikirije ko yandukira biciye mu nzira zitandukanye. Gukorakorana ko mu buryo ubwo ari bwo bwose n'uwanduye canke gukora ahantu yakoze canke ku bikoresho nk'ibyambarwa, ibisaswa, ibikoresho byo mu nzu n'ibindi byandujwe n'umuntu canke igikoko gifise ako karanda, guhemeranira ko canke gukororanira ko. Kubwo bushikiranganje bw'amagara y'abantu, kwitwararika isuku ku bari mu gihugu bose kiri mu bifasha kwirinda kwandura. Ubushikiranganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida buhamagariye abarundi bose n'abanyamahanga baba mu Burundi kwitwararika ingingo zo kwikingira zikurikira: gukaraba neza n'amazi meza n'isabuni kenshi gashoboka, kwirinda gukora ku muntu afite ibimenyetso bisa n'ivyo vyo ndwara yakaranda. Ubushikiranganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida buramenyesheje ko ingingo zose zamaze gufatwa kugira ngo buhangane nako karanda. Muri iryo tangazo nyene, muganga Redwine Baradahana, umushikiranganje w'amagara y'abantu, asaba abantu bose kuwo kwibona ko ikimenyetso kimwe mu byashikirijwe yogerukira ku ivuriro rimwegereye. Naho biruko, abanyagihugu bavuganye n'Ijwi ry'Amerika bafise ubwoba kuko kwirinda muri kino gihe bigoye cane nk'uko babivuga, kuko badafise amazi akwiye hamwe na hamwe bakanayabura. Ntivyoroshe kugira isuku, gukaraba ubunye n'amazi ntayahari, amazi aracika ruka ku bwinshi. Siguraye ko n'amazi gukaraba usanga ari ikibazo kugira ngo abantu bashobore gukaraba byoroshe. Ngavye ubuzima Abarundi basigaye babahimba n'ubuzima amazi ashobora kumara hafi mu makaratiya yose, n'amakaratiya atahora abura amazi. Abashobora kumara iyinga, amayinga abiri atanima rikoroka mu marobine. Rero tumbwire uwo mugwayi ingene yokwirukanga kwa muganga naho hogiraho bavuga ati turiketse wafashwe. Ngene rero kwa muganga ngene bo mushikanaye ni kibazo n'ukuri gihambaye, ikibazo gihambaye. Abadutwara byo guhagurukira bagashyira neza y'abantu n'abantu bo bato bato imbere. Iyo ndwara yari yaratanguye kwikekwa ku mutumba Nyakimonyi muri komine Mugamba mu ntara ya Bururi, aho kwigenekerezo rya cenda ukwezi kw'indwi uyu mwaka w'2024 hapfuye umwana w'umwigeme w'imyaka icenda, byavuzwe ko yishwe n'indwara itaramenyekana. Nk'uko byamenyeshejwe na Veneranya Mbikiye arongoye ntara y'ubuvuzi ya Bururi, uwo mwana yari yashikanywe mu bitaro kwigenekerezo ry'indwi ukwezi kw'indwi uyu mwaka w'2024 afise ibiherehere byinshi ku mubiri, afise ubushuhe bwinshi n'inkorora. Mu itangazo ry'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu ryo kwa 18 ukwezi kw'indwi uyu mwaka, Redwine Baradahana yamenyesheje ko ibipimo byerekanye ko uwo mwana wo mu Mugamba atishwe n'indwara y'ibihara by'ingende. Cyerive Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Tugeze ku mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Amore imana abe kuri mwese mukomeje kurikira gahunda zose za radio Ijwi rya Amerika yumvikanira ku murongo w'104.3 FM. By'umwihariko rero tukaba tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukanagizwe n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Nje muri kumva kuri micro Gikaremera Patrick Mbahaikaz. Akenshi usanga umugore utwite abwiriwe ko atagomba gufata imiti igihe cyose atayanikiwe na muganga. Nibyo koko kandi hari imiti ishobora guhungabanya umwana uri mu nda cyangwa se ikaba yabangamira umubyeyi utwite, dore ko ubuzima bwe buba butandukanye n'ubw'abandi. Nubwo bimeze gutyo, nyamara nibibuza ko hari imiti imwe n'imwe cyane cyane iya gakondo cyangwa se iyo twakita iya Kinyarwanda ababyeyi batwite bageze mu gihe cyo kubyara banywa bitagombera urupapuro rwa muganga. Ibi nibyo bamwe bakunze kwita gutegurina cyangwa se imyumvire yo kuzingura inda.
Ese abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana bavuga iki kuri imyumvire yo kuzingura inda ndetse n'imiti ikoreshwa muri iki gikorwa? Ababyeyi bamwe na bamwe batwite bajya bakeka ko bashobora kubyara batinze ugiranyije n'igihe cyateganyijwe, bakeka ko baba barazinzwe bityo bakitabaza imiti ya gakondo ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda cyangwa se ibyo bakunze kwita gutegura inda. Imyumvire yo kuzingura inda ireze cyane mu baturage. Usanga umugore utwite cyangwa se usanga umugore uri hafi kubyara cyangwa se uw'igihe gisanzwe umubyeyi abyariraho, ubwo ni ukuvuga amezi 9 cyararenze, agirwa inama n'abandi babyeyi babyaye kuzajya gutegura inda cyangwa se kwizinguza ku bavuzi gakondo kuko baba bakeka ko barozwe. Abahanga mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana basaba umubyeyi utwite gusobanuza neza ibyo agiye gufata, kandi umuntu wo kwizera utanga izo mpanuro ari muganga wenyine. Ese abaturage bavuga iki kuri imyumvire cyangwa se kuri umuco wo kuzingura inda? Abahanga cyangwa se inzobere mu by'ubuvuzi bw'umubyeyi ndetse n'umwana bo baba babivugaho iki? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Nkurunze Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo. Gutegura inda ni umuco uzwi mu Kinyarwanda, aho ababikora biyambaza abaganga gakondo bakabaha imiti yo kwisiga cyangwa kunywa ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda. Iba ababikora bakeka ko baba bararozwe ngo ntibazabyarira igihe. Ese abaturage bavuga iki kuri uyu muco? Mikoro z'ikiganiro ejo nahatuzerekeje. Turi mu kiganiro ejo aho turi mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo, turi muri centre ya Kisaro kwifuje kuganira n'abaturage batandukanye bari kuva muri risoko ryo mu Kisaro ndetse n'abakiririmo, aho turi kugaruka kubigendanye n'umuco wo gutegura inda, hari n'abawita umuco wo kubagura. Ibyo byose tugiye kubyuma mu kiganiro tugiye kugirana n'abaturage bari muri centre ya Kisaro. Reka duhere kuri uyu mubyeyi atangira tubwira ese umuco wo gutegura inda ni umuco wumva gute. Reka yera nkwereke ubwo nsigaye myumva sahize gutegura inda ngo niko mubivuga hari naho mwebwe muvuga ngo iki? Twe no kubagura. Kubagura kubagura aba bashatse kuvuga iki? Ntukugira ngo ugendere mukuri ubone uwo mwana. Umwana utwita agashobora kuzavuka. Noneho harenzeho iminsi itatu na muganga ntiyakubaga. Iyo urenzeho iminsi itatu nta muganga yemera kukubaga, na rimwe bibaho nabo bicara bagategereza umwana yasaha muri ya minsi ibiri barakubwira bati mbese wicaye aha ngaho uri gukora iki? Bivuze ko se n'abaganga babagira inama yo kwikata ahantu mu gufata uwo muti? Ahubwo cece ko muganga yarapfuye. Nimba barabonye undi ntago mbizi. Umuganga yarambyaye wa Kinyarwanda hano ibyumba ni ukuri. Na njyewe ndakubwira ibyo nzi, nagiye ari kuwa kane mbona uruhinja ku cyumweru saa tatu ari uko nagiyeyo. Iyo ntageze ubwo rero bumubone. Umuco wo gutegura inda ubumva gute? Njyewe ukuntu mbyumva cyeretse kujya kwa muganga nawe biriya miti ya gihanga ngiye nango njya mbyemera njyewe ngo numve bindi mu maraso. Yakareka. Ubu mugore wawe ntabwo yagiyeyo? Yakareka. Ashaka nta kuba yagiyeyo kwifata ariko simbimenye. Ntubimenye? Ariko se ubyumva ute kuba umugore wawe yajyayo mbere y'uko ajya kubyara? Naze wamubuza kujya yabishatse. Ako wamubuza kujya yabishatse ariko njyewe ntabwo nigeze nawe imyaka nigeze cyo kumushakira. Mama wigeze ujyayo? Ntabwo nagiye. Kubera iki? Mama ko nizera Imana yo mu ijuru yonyine. Ubyumva ndabyumva. Ubyumva ute noneho wowe uwo muco wumva ute? Njyewe nkumva numva atari byo njye ntabijyamo. Kubera iki? Reka reka imiti ya Kinyarwanda niya Kinyarwanda nyine. Nyine kubera ngomba kujya kwa muganga nkizera Imana ko irankiza. Bya Kinyarwanda ni bya Kinyarwanda ntago binjyamo. Ufite abana bangahe? Ufite abana bane. Abo bana bose nta na hamwe wigeze bakubwira ati nyamara? Ntabwo nigeze njye. Byagendaga bite? Nyine njye natwaraga inda nkategereza ko nzabyara, igihe cyagera nkajya kwa muganga nkabyara. Umuco wo gutegura inda wumva ute? Bibaho kera wagiye kwa muganga noneho bakanakubwira bati yewe batiraniranye banze ujye ku muvuzi wa Gihanga ukabanza ukagerayo, ubwo wagerayo bakagukorera ibyo bakora umubyeyi agakira. Abantu uzi kwa muganga byarananiranye ariko kongera ugasubira kwa muganga yamaze gukira. Bateguraga nyine bavuga bati inda yazinzwe barebe yuko yazavuka. Noneho bikagenda neza. Komera nawe ngwino tuganire nta kibazo. Bikaba byagenda neza. Yego. Ubanza no kujyayo kwa muganga bakavuga bati ntitwagushobora, banze ujye mu giturage banze bagutegure. Na n'ubu biracyakorwa? Ubu iyo binaniranye bajyayo mu giturage. Mugabo njye nitwa Nkurunziza Pacifique. Iki ni ikiganiro ejo gitambuka ku Ijwi rya Amerika. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Umuco wo gutegura inda wo wumva ute?
umuco wo gutegura inda kuva na kera byabagaho bavuga ngo inda baziteze ariko noneho igihe ukagenda ukajya ku muvuzi noneho akagutegura yamara aho gutegura ukabura byaye kandi ubundi byari byarananiranye niyo wajya kwa muganga inda bayiteze ntago ushobora gupfa kubyara niho hari igihe havamo n'impanuka ukaba wanapfa cyangwa se nk'umuganga yaba abiza akakohereza akagivuga ati genda umanze uce mu Kinyarwanda ugaruke ibyo ni ibisanzwe basanzwe babikora mu iyo barabikora barabikora rwose niyo utwite uragenda ukajya kwa muganga bakagupima bamara aho gupima wowe ukikurikirana ugaca hasi kugira ngo bataba barakwangije nyine bivuze yuko ari ibintu bizwi birazwi birazwi gutegura inda birazwi ni byiza gutegura inda ahantu bibera byiza nuko ushobora kugenda barakuzinze ukajya kwa muganga wajya kwa muganga ugasanga uhakuriyemo impanuka ibyiza ni ugukurikirana abaganga warangiza ugaca no mu Kinyarwanda bakagutegura wowe witwa niko nakwiye kwitwa nkuru nziza Pacifique nge banyita nta kibera umwanzi Juvenal turi kuganira ku muco wo gutegura inda mwiza kuko uramutse utwaye nkinda ntubone nk'uwo muti ntabwo ushobora kubyara neza cyangwa ukahasiga nk'ubuzima cyangwa umwana ukaba utamubona ari muzima iyi ni ibintu byiza nanjye uwo muco navutse nkusangaho ariko kera nkaba nari nkunda kumva ugasanga nk'abantu wenda babyaye nk'abana b'imumuga cyangwa se b'ibiragi cyangwa batameze neza ariko bakavuga ngo iyo umuntu abonye uwo muti ngo bigira icyo bimara nko ku mubyeyi cyangwa se ku mwana niyo mpamvu nawe wavuze uti hato ntaziburira umwana rwose uwo byageze bite mu mezi wagiyeyo ryari njyewe nagiyeyo yafite amezi arindwi n'ubundi abantu bakuru bakajya banyigira bakabimbwira bakampereza umuti wo kwisiga no kunywa wenda ukanywa gake ntunywe mwinshi byaramfashije nta kibazo nagize kandi n'umwana nta kibazo yagize Dr. Aniseti Nzabonimpa impuguke mu buzima bw'imyororokere avuga ko mu rwego rw'ubuzima batemera ko umugore utwite akoresha imiti ya Kinyarwanda yivuza ahubwo babagira inama kujya kwa muganga mu gihe cyose bagize ikibazo ubundi buriya ku mugore utwite agomba kwigengeserera ibintu byinshi cyane uretse n'ibyarya cyangwa se n'imitabwa no kwa muganga n'ibindi byose ubundi yinjiza mu mubiri agomba kubyitondera kuko bishobora kwangiza ubuzima bw'umwana atwite ndetse bikaba byakwangiza n'umwana we niyo mpamvu rero tuvuga tuti iriya miti ya Kinyarwanda babwira abantu ngo bafate amabumba ibyatsi se ubundi birabujijwe tibinemewe kuko burabyinji byangiza ubuzima bw'umwana muzi ko umwana uri mu nda bari urusoro rukiri ruto ruri kwirema ndetse bari rugomba kurindwa ibintu byinshi cyane noneho cyane cyane n'uburyo ibintu twinjiza mu kanwa mu mubiri wacu byayo byo turya cyangwa imiti tufata nubwo bitugira akamaro bikadutunga cyangwa iyo miti ikatuvura indwara ariko burya hari n'uburozi buba wenda bwinjira mu mubiri ni nacyo gituma uko wenda hari nk'ingingo zimwe na zimwe nk'umwijima ziba zishinzwe gutoranya mu byo umuntu yariye ibi byubaka umubiri ibirinda indwara ibitera imbaraga birimo umubiri ukabigumana ariko ibisigazwa bisigaye by'imyanda nakwita nk'uburozi bikajya ku ruhande nabyo bizaba mu myanda wenda dusohora hanze ibi rero bishatse kuvuga ko ntabwo ari byiza ko umugore utwite yafata umuti adahawe na muganga wabyigiye ngo ajye kwa muganga ariho awufatira cyangwa se ngo anywe n'ibindi byatsi cyangwa ibumba cyangwa ikindi kindi ahawe n'abantu bo wenda bo mu muryango cyangwa abavuzi wenda gakondo kuko ibi byose rwose ntabwo ari byo byangiza ubuzima mu gihe wumva utwite ihutire kugera kwa muganga kugira ngo bakugire inama ndetse bagushyireho na gahunda yo kujya bagukurikirana buri kwezi nk'uko byateganyijwe uku guhangayika kw'ababyeyi batwite bafite impungenge z'uko batazabyarira igihe abaganga bavuga ko bigira ingaruka zitandukanye zirimo no kubura amahoro ibi bikaba byaba intandaro yo gukuramo inda cyangwa kubyara igihe kitageze mu mwaka wa 2020 ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima RBC cyatangaje ko byibura 10% by'abana babyarwa buri mwaka baba bavutse batagejeje igihe kandi ko kwa muganga bakira buri mwaka bagera ku 2000 bazanwa kuvuzwa indwara ziturutse kuri icyo kibazo Nkuru nziza Pacifique kubw'ikiganiro ejo aha ngai ngukorere dushimiye abaturage mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo batubwiye ko babyumva ku muco wo gutegura inda bamwe bati umuco wo gutegura inda ni mwiza abandi bati iriya miti y'igihanga nitwayikoresha naka na gato dushimiye cyane kandi na Dr. Aniseti Nzabonimpa impuguke mu buzima bw'imyororokere watubwiye ko mu rwego rw'ubuvuzi batemera umugore utwite ukoresha imiti ya Kinyarwanda ahubwo bagirwa inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose umugore utwite agize ikibazo tunashimiye kandi mugenzi wacu Nkuru za Pacifique waduteguriye iyi nkuru ku buryo burambuye
bakunzi bacu rero mutubwire se mwe muvuga iki kuri imyumvire yo gutegura inda cyangwa se ibyo bamwe bita kuzingura inda mutwanikire munyuze kuri imeli yacu arizo 7 7 5 8 14 11 cyangwa se kuri 7 7 20 2 32 ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook, Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe. Kana Rufrida afite umugambi mubisha wo kugirira naba banyagatako abashinja kunyereza ubwato bw'ibicuruzwa bye ariko bisangwa mubuza kugira uwagirira nabi ndetse amwizeza akazamufasha kubikurikirana yaba yarabyemeye sera nimukurikira umukino ariko ko mbona wabuze amajyana amaza habaye iki ndekanamo umutwe wanjye wuzuye ibintu byinshi n'ipisita simbo aha nibikise ntabwo ujya kukazi cy'ubundi bajyese wa muntu amaso uri hariya none nta nkura niyo ko aguhora iki ankora iki se wagabo buri byo wapfa ahubwo se anamari ndakumva nta kuntu wambariza Dorcas niba yarahembwe basakanguriza yarahembwe ariko yarahembwe nyine none se ko mbona ifaranga yari ryamye hadashaka no kungura agatabi na kamwe ahubwo arakwepa kwepa gusa ngo ahana mubaze uko yashyize mu menyo ya Damas niwe nawe yagushyize mu menyo ya Damas Vaye. Wese kumuhoza kunkeke bikaba byaratumye ntakariza icyizere. Yumva ko nange nari nzi umugambi wanyu. Ubundi se ni? Ubwo yasubiye mu kazi nyina we yaramaze iminsi. Sinumva se ngo iyo ngiye abantu bakora yo barabahemba bakanabishyura aho kuba. Mbabara rwose mugore nashatse umugamira ngo rise. Mumbwire irengagize ibyabaye. Uti nzakwishyura mwana we. Wishe inyagura. Ingeso mbi z'abagabo wose zizatuma umwana wanjye abona akazi. Ushatse kuvuga iki? Yamvuganira namwe ubwari wowe ugiye gutangira kwikubira umwana wenyine ngo nuko asigaye akora kandi twara mubyaranye ndakakuburada doruko asi ntagikora yabaye kigera mu kazi atarana gatangira ahura nibizazane kuburyo ntabonaho mera ndivuga rwose iki ubwo wabona yaragiye bimwe byeyigira nyina ndabizi agatangira kubaza ibibazo byinshi sosi yakayimena n'inshishi ubonye niyo bibye byibura kazi rubwenge bwe ataziza ubwenge buke bw'abakoresha ngo iki Kenze bite? Yageze yo nyine nuko akabaye umukoresha we atangira kumukubaganira niko gukata rigarukira. Anamara, ibyo uvuga ni ukuri cyangwa uranyinisha? Mubeshye iki? Ariko genda nkuru nziza uranze ubaye inganzwa n'impamo ya mu. Nuko uwo ntazibera mu rugo rwanjye nkawe ndi umwinjira koko. Niko namara, kuki ibyo bintu atabimbiye? Umubabare nta kandi gasuzuguro yabikoranye. Yaraje nanjye ubwanjye abanza gutinya kubimbwira. Ubwo nawe wabona yarabuze aho abihera. Abantu we urugo ni ibihombo gusa. Umuntu agira ikibazo akabura n'umugoboka koko mu babo bana. Nanise ni koko. Umuntu arifata akivana mu kazi atarana yemba n'umushahara wa mbere ngo bamukubagane. Hari ubwo bamwishe se. Mana nyagasa. Anamari. Nubona ndugarutsemo impyisi zambe. Uti kinkuru nzi. Wese kandi wakagira imana wari utaso kajyaye uzi imyaka tumaranye wasiga koko umugabo atari rugo byavugaho mu muryango no muri rubanda ko byaba ari igisebo ari igisebo kirenze gushaka nawe nkagira kono kubyara nawe kiwe data we umugabo nkunda wati inkoni zamba ntunte ngenye yibibuka amagambo meza wambwira gukindambagiza ubibuka uko wambyiniraga amazi ugaruke turebe uko twagarura umunezero twahoranye naho mbya burya sa Nekeje gushaka cyane n'umuri ibazo bya. Oya n'ukuri mbabarira. Ndamase iko nambo nawe. Imito zawe umunsi yari imitanye kabisa numvaga nakomeza nkirebe imito zacu mwayibonye ni sawa kabisa ukomeze mu
mubwire ndaje eh murasoreza kuri ya ngongomani igera hano hakazamo gushaya eh mirakura kandi hari kandi kwebwe turategura cyababwire abantu benshi bahindiye debate mane hano mwakoze umutima n'abisa ini dawa kabisa aho gese pat tutatubwiye amategeko y'igenga debate uzi ko hari ibyo abet vite uragira tuzase wewe bira vuba wapi chance natuba muse wano tubwire re nyine ntarenze mwana cyambe nuko inkingo tuzajya imaka ngo tugomba kumanza kwikora ubushaka cyane Ibyo saro tarabikoze mane byoroshye cyane ntawe tarabikoze cyane okay niba icyo twese twacyubahirije isawa wana ibandiro tugomba guhana ijambo ntituvugiranemo nyine ibi byacu nyine dukora munakareka mugenzi wakabanza karangiza kuvuga kandi mugiye agiye kumusubiza numve ko igitekerezo cyari cyo kingenzi kurusha ibindi ngo bituma atangira kumubwira nabi aho kuvuga ku bindi bintu twategeza kabisa mbese nyine buri wese akubaha ibyo mugenzi wari kuvuga n'atigize banyanda bi ubwo zahabu ukunda kunkota murabe wumva usikiye be kabisa ahubwo ukunda kumwa ngo ntumunyagata bine hakuna hakuna kabisa tingisa kweli ngahumva kandi muratangi tingi basasa subira mu myitozo mwana ubundi muvemo natwe dukora imyitozo yacu ewa cyane iboneje dutangaje cyumvika wangu sibyo Bikomeye cyane. Yeza, nizere ko amaze gutumira directeur. Bikomeye cyane. Sawa. Ariko mukakose kumangana. Ugiye mana here nkumangana ukuvuga ko utanyumva ko Akose. Nsubu ngege na here nkubwira ko utagomba kugikomangana ikinyaho pfuragishe ntago nyumva. Ntago uje nyumva ari. Ihangane niba nabirenzeho rwose ngo ntakunda. Ahubwo se mukapako. Ako ni kagahene sekakiraho. Wahora n'iki ko nakazanye ngahita amererwa nabi nkabura uko nshaka umuntu wo kukabaga ngo nkokereza abakire. Ugiye mu runzi, ugiye, garuka se nyine. Nwo nagira muri isi ya rurema. None se bite? Ari kwajongera wo kuza ushaka kwihutira gukora ibyo tutavuganye. Amafaranga ya Damas. Tagoranje kuyamwishura se? Oya. Habe n'urumya namuhaye. Ubu none amereye nabe. Ngo ni mwishye cyangwa bibe nabe. Ibaze none musinkijya no mukazi. Sinkigera ni iwanje. Sinkijya no mutubare two mu dusante. Hose nsanga yantanga tanze ngo ni mwishye. Hose nzabaho nte ko. Yewe urakomerewe byo ariko se ubundi nkuru nzi ugiye kuyamasa mwiza wanjye oya ahubwo ivu n'umwanzi utike mutanga umuhitani wanjye ngo umuntu azajya ajya kuzengereza atyo wajya gutamira ati nyishyura wajya gusinzira ati nyishyura urumva kuko kwiriye iki kintu cyatuma umutekano ye baba data we mana ishobora byose nabo sindica n'inkoko ngo ndice umuntu ibaze bimenyekanye nange umuryango ukazanye cyangwa bakamfunga burundu ninde se wabimenye twahita twitanguranwa tugakwiza inkuru ko yishwe n'abanyamuhire hari utazi inzigo y'abanyamuhire n'abanyagatako se ariko mukapa ko rwose kuru wanjye wakwihanganye ukangurisa n'ukuri kw'imana humura n'ubundi sinzava hano vuba ngo ndakwambura n'ukuri pe ubwo rero niba udashaka kumuhitana shaka abantu bamutege bamukange ariko mukapa ko yewe tata we nungutse igitekerezo Inshuti mwari muduteze amatwi mu masegonda make turatugeze ku isaha ya saa 12 umwanya w'umukurikira ikiganiro dusangira ijambo mwakoze kudutega amatwi kuri mikoro mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana icyumweru cyiza
You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.